Ndi nyamugenda mu imbere, singenda inyuma, ninjye nyambo yogeye. Ndi agaca mu ziko ngashye, ndi inkuba y'amaganga. Ndi ingabo itagira icyusa ya rubungira induru, intambara ngezemo nishagusha, nkaba imanzi y'abacu. Ndi inkubito idatinya, ndi inyambo sinkenga, ndi umuhungu wemeye. Ndi rudakogozwa n'abafozi, ntikinge ingabo itanyeganyega. Nkubitiye umugabo mu kizibaziba, akazizi karamurega, biruka bajya kumushaka, nanjye niruka ajya kumushaka. Ndi rugaragara urugamba rukomeye, ndi rusesa igitondo gitangaza. Guma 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 guma. Muraho, ni mukomere cyane. Duherutse kuganira mwivuga, none n'ubundi turagarutse twongere tuganire, ariko mperukamo mwagiye mufite amatsiko menshi cyane. None uyu munsi ndagira ngo dukomeze tuganire ku byivugo. Ninde wasigaye afite ikibazo? Nabonye mufite ikibazo, nawe ufite ikibazo aho. Ndavuga ngo ntabwo ngenda ngo ndenge impinga ndenge indi ntabanje kuganira nawe nk'umusaza sogokuru wanyu. Ngaho rero nimumbwire, harya ngo ibyivugo icyo mushaka kumenyaho ni ikihe? Icyivugo ni iki? Eh? Icyivugo ni iki? Icyivugo ni iki? Icyivugo ni amagambo umuntu avuga yitaka, agaragaza intego ye, ataka n'ibikoresho bye byo ku rugamba. Niko kera byari bimeze, agaragaza uburyo azitwara ku rugamba, bigatuma agenda ashyira mu ntego ayo magambo ye. Ubundi ibyivugo babivuga mu gihe cy'imihigo. Uyu munsi mujya mwumva ibintu by'imihigo, sibyo? Mukumva ngo umuyobozi runaka, meya, yagiye kugirana imihigo na perezida wa repubulika cyangwa na minisitiri runaka, sibyo? Icyo azageraho. Ubwo rero babivugaga mu magambo y'ibyivugo imbere y'abantu, akitakuma, agafata icumu rye, sibyo? Nk'uko uyu munsi umuntu, uwo musirikare, yafata imbunda ye, agafata n'ikindi gikoresho cye, akitakuma imbere y'izindi ngabo, y'umuyobozi w'igihugu cyangwa se y'undi muyobozi wabahamagaje, avuga ati: "Nzakora ibi n'ibi, nzakora ibi n'ibi." Kandi uyu munsi ntabwo ari ukujya kurwana gusa. Uyu munsi abasirikare barubaka, bagakora n'ibindi bikorwa byo kubaka imihanda, ngira ngo murabizi. Ibyo rero nabyo ni ibikorwa ashobora kugenda gutya akitakuma, akivuga. Ikivugo rero ni icyo ngicyo, urabyumva? Nk'ubu ngubu urugero, nka hari uwigeze kwivuga, ari kuvuga ngo harya ngo bivuze ngo ikinywa Nyamugenda mu b'imbere, si mu b'inyuma. Ngo ndi nyamugenda mu b'imbere, singenda mu b'inyuma, urabyumva? Ni ukuvuga ngo ku rugamba hari abashobora wenda kugira ubwoba bakagenda inyuma, ariko uyu agenda ku isonga, niwo bita ngo ni bangabo y'isonga, murabyumva? Akagenda imbere, akagenda imbere. Urumva rero dufite abantu b'abasore nkamwe b'abagabo bose bashaka kugenda imbere, nta mwanzi wabona aho aturuka, nta mwanzi wabona aho abahera, sibyo? Ibyivugo, hari uwashatse kubaza ikindi kibazo. Ibyivugo ariko kera byabagamo amoko atatu: hari ibyivugo by'amahomvu, hakabaho n'ibyivugo by'iningwa, hakabamo n'ibindi byitwa imyato. Amahomvu rero twari utwivugo tw'abana tuganisha ku mikorere isekeje y'abana, tuganisha uburyo barya, sibyo? Mwajyaga mwumva bavuga ngo ndi rumiramuneke rwa Murekezi, murabyumva? Ati: "Ndi rumiramuneke rwa Murekezi, ndi umuhingizi w'urutoki", murabyumva? Rumiramuneke se ubwo ni umuntu umeze ate? Ni umwana umeze ute? Ndashaka ngo unsubize. Umwana bene imineke cyane. Umwana ukunda imineke cyane, urabyumva? Urumva rero icyo ngicyo ese icyo wakivuga koko imbere y'umuyobozi? Iki nibyo byitwaga ibyivugo by'amahomvu. Hazaga rero n'ibindi byivugo byitwa iningwa, nabyo ni ibyivugo bigufi cyane, nka biriya mwavutubwiye ejo bundi, mwahoze mutubwira ibyivugo bigufiya bivuga ibikorwa bikeya by'ingabo. Ariko hakaza n'ibindi byitwa imyato, ibyivugo birebire we, ukavuga mu buryo burambuye ibyo uzakora. Babyumva, hakaba hariho umutware w'ingabo, akagenda babifata mu mutwe, babifata mu mutwe, bati: "Runaka yavuze ko ari nyamugenda mu b'imbere, runaka yavuze ko ari ingabo y'isonga, runaka yavuze ko ari inkubito y'umuhigo." Nuko bakavuga bati: "Katurebe ko arabikora koko, ko aragenda imbere, katurebe ko ataratinya." Bityo ibyo nibyo byitwaga rero, ayo yari amoko y'ibyivugo: ibyivugo by'amahomvu, ibyivugo by'iningwa n'ibyivugo byitwa imyato, murabyumva? Wagombaga rero kugenda ku rugamba ukagaragaza icyo wakoze, wavayo ukabwira umwami cyangwa ukabwira umutware ibyo wakoze ku rugamba, sibyo? Uyu munsi urugamba uriho nawe uraruzi, nkuko nawe babwiye ni uruhe? Ni urwo kwiga. Ni urwo kwiga. Urakoze cyane, si byo basore? Ni urwo kwiga. Ubwo rero iyo wagiye ku rugamba rwo kwiga, nyuma y'igihembwe cya mbere cyangwa icya kabiri cyangwa icya gatatu, uza kubwira nawe abatware bawe, ari bo babyeyi bawe, ibyo wakoze, si byo? Bakareba niba ya ntego yawe warayigezeho. Hari andi matsiko se mufite ngo mumbaze, twumve ibyivugo icyo mushaka kumenyaho? Ha? Ngira ngo nababwiye ko iyo muri kwivuga, umwe ari kwivuga n'abandi baba bamuri inyuma bari kumwe nawe, bakamubwira ngo ayahe magambo yarangije kwivuga. Guma. Guma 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 guma. Si ubwo bishaka kuvuga iki? Aho katubaza uyu mugabo. Guma guma bishatse kuvuga kugira ngo umuntu akomeze aho ari. Arakoze cyane, arakoze cyane. Guma guma, akomeze, agumye imyato, agumye intego nziza, ayikomereho, sibyo? Umugabo nawe ingabo yakumva nawe bamubwiye bati "Guma guma", akaba yishimye, akongera agashyiraho irindi bango ry'ikivugo, sibyo? Ibyo bishaka kuvuga rero ku rugamba nyine ko nta gucika intege, sibyo? Ariko si ubundi ntimujye mwumva n'ingabo iyo ziri kugenda, ntimuzi ko ziririmba? Muzi ko zikora za animation ziri gushyiraho ibyo bita morale? Ibiriya nabyo rero ni nka guma guma, kugira ngo zitaza gucika intege. Buriya nta ngabo y'u Rwanda yahungaga kandi abandi bari kuyibwira bati "Guma guma", bakayisanga, bakahita bayifasha. Urabyumva? Ni nkuko nawe uyu munsi utava mu ishuri, sibyo? Ku rugamba rwawe rw'ishuri ntabwo wavamo. Ubu ushatse no gusiba, murumuna wawe cyangwa mukuru wawe yakubwira ngo "Guma guma", ubwo byaba bishatse kuvuga iki? Komeza. Komeza, jya kwiga. Urakoze cyane. Komeza wige, komeza wige, nubwo byaba bikomeye ariko uzabitsinda, ejo bundi ube minisitiri, sibyo bana banjye? Yego. Murakoze rero. Ndabashimiye cyane. Mwumvishe impamvu bajyaga bivugaga, bivugiraga ibutware cyangwa se ibwami n'ahandi hashoboka, no mu muryango. Abana nk'amwe batangiraga kwivuga bari mu miryango, bari kumwe na sekuru, sibyo? Bari kumwe na se wabo, bari kumwe na se, akagaragaza kugira ngo bamusomye ku gacuma k'urwagwa cyangwa se k'ikigaye cyangwa ikindi bari kunywa, agomba kugaragaza icyivugo, sibyo? Ubwo rero ngiye kubaha umukoro. Nimugera mu rugo, uzabwire so cyangwa mama, umubwire uti "Nyamara nanjye mfite icyivugo." Ibyo bizagufasha no kujya ubwira mwarimu udategwa, bikagufasha kubwira abantu mu ruhame igitekerezo cyawe ukagisobanura, ariko ibyo wavuze ko ari byiza, ikaba intego ikomeye kandi ukazayigeraho, sibyo? Murakoze rero, naho utaha, ndabashimiye. Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu. Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu, Rwanda y'iwacu.